ase wihangane man ihangane ariko ngari kasoke mwana none se umva bro ase mwana asanzwe agira amahane ntago mbizi ntago umuzi muri iki gipangu werebe uko bimeze mwana ntago byoroshye ndabona uyu mutipe atari buze kunkundira ariko reka nongere negekeho gerageze ndebe ntago ari ibintu bikinde ihangana ariko mwana ariko nakweje cyari kukuneri wanje mu rugo nese uno kugute narakubwiye ngo nugikene kunuza ujye umamagara wabamagaye ngo ndi umuntu wawe hina ariko niki rushaka wajibireka koko kwanda genda ntabwo tunaganira nawe ihangane ubwo ntabwo turi buganire nawe uranyemera ko tuganira paka ari ukomeje genda kuri ibyo twakoraga tuganire mutabishaka ugende kandi ibyo nawe urabyemera ko umushyitsi muramukoresha hoya nanjye ubwanjye nabyemera sheri wakoze amakosa kumwemera kwinjira ahangaha wahemutse pe kuba yanyemere ni ikosa rikomeye cyane kuza utaduteguje inshuro ebyiri zose mu rugo rw'umugabo buri gihe no ntabwo bishoboka siko utavuga utaneza aha kubikora ntari asubene muri make mwagenzwaga niki kacyo ushaka kubaza yewe naje hamwe mwabaga ndababura bambwira ko mwimutse niyo mpamvu rero ndashyira hese mufite amabasi abiri gusa cyane nakundi urabona rero bari abakurambere niba ari iki niyo tujya mu rugo ino bishimiye mu rugo wari bagiye no kuberekana ubwo aramwishimira ariko ukunda ibanga kuki utatubwiye tubaherekeze tubafatire n'ayo mafoto ariko ntimukamenya ibintu byose ahangaha ndi mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Muhima ndacyari MC Seti uyu ni Umutako TV turacyarimo gukomeza guperereza tumenye amakuru yimbitse kuri wa musore mwabonye wifuje kwiyahura kubera umuhanzi King James nyuma yuko yagerageje kwiyahura hari abakobwa babiri bahisemo kumusanga bakamuhumuriza akaba yababera umugabo ubabana n'abadamu babiri mu nzu maze kugera muri za quartier atuyemo nyuma yuko aho yabaga yimutse gusa hari umuntu wari wamaye amakuru ukunda kuba ari hafi ye mu buzima bwa buri munsi ngiye kumuhamagara ku murongo wa telefone noneho ahantu yandangiye mbashe kuba nahamenya neza nerekere nge kumenya ese nyuma yo kwimuka n'uru rugendo abayemo n'abadamu babiri byifashe bite ni ku murongo wa telefone ngiye kumuvugisha bitewe nuko quartier bari bandangiye namaze kuzigeramo sindamenya ngo ni hehe ndacyari MC Seti ngushimire we tugiye gutangirana urugendo nize ko turaza kugerana ku musozo warwo uyu ni Umutako TV allo mwiriwe namaze kugera hahano hari garage magaze muri ya mihanda imwe twatandukaniyemo kuri kaganda cyane twahuriyeho ego ndakabona kerekera kuri kaburimbo uretse umanuka gato urabona igipangu gifite porotayi y'icyatsi ufite ni ku rugero ngingo rero urabona umuryango ufite akarido kamera tugende umuryango ufite akarido k'umweru ukinjira mu gipangu uhita wabona nari nzi ko ugihari ngo uhangeze nawe wambeshye kabisa allo nari nzi ko ugihari ngo uhangeze hari izuba sawa sorry ntaribi kandi urakoze nahangaha se nahangaha mbona ariko twari ni hafi ya handi twari turi koko nahangaha hari utuntu tw'amatara y'umweru muri uku kuboko kw'iburyo
sawa urakoze. Ushobora kwibaza ngo niki kitugaruye kureba Abdul, turashaka kumenya buzima ki abayemo nyuma yo gufata umwanzuro wo kubana n'abagore babiri. Ni MC gushimira we dutangiranye, nizere ko turaza kugerana ku musozo w'uru rugendo no Mutako TV. Kamera twabagezeho, toto reba tungaye tugende usiko kuko abadamu tugende gusa sinzi ko biri kuze kunkundira. Kamera umurikire kugira ngo tubashe kugendana, umurikire tubashe kugendana. Mwiriwe amakuru ni meza. biragenda Biragenda gake gake. uranyibuka Ndakwibuka. Amakuru ni meza. tugarutse kubasura. Oya. Bro bimeze bite? Wihangane man, ihangane ariko ngari kasoke mwana. None se umva bro, ase mwana asanzwe agira amahane se? Ntago mbizi. Ntago umuzi muri iki gipangu? Werebe uko bimeze mwana. Ntago byoroshye, ndabona uyu mutipe atari buze kunkundira, ariko reka nongere negekeho gerageze ndebe turashaka kumenya. Ongera utungeyo kamerama, ongera utungeyo, tungayo. Urababona yuko bari abadamu, ibi ntabwo biba byoroshye kabisa, ntabwo biba byoroshye. Namaze ihangane mani tuganire, ntabwo ari ibintu bitinda. Ihangane wegabanya uburakari. Wowe uri umuntu wanjye, nakubwiye kuva ryari uri umuntu wanjye. Ihangane tuganire, ntabwo ari ibintu bitinda. Ihangane ariko mwana, ariko nakubwiye cyari kuneri wanje mu rugo. Nese ubu nukugutera. Narakubwiye ngo nugikene kunuza ujye umamagara. Wabamagaye ngura gafanta asi mwana, ngura gafanta se nafata ngeneye. Areka basi tugende waritse mwana. Ihangane sibyo? Okay, vayo hano bishaka kuganira. Nafashe igiti sinzi ko biraza kunkundira. Ni karibu ntinjirire. Urashaka tuganira? Twaturi mu mirimo yacu adutesheje. Nushaka tuganira urafate ukora imirimo twakoraga tuganire. Iye mirimo se nese umushyitsi baramukora. Ndetse twagutumiye. Ngo umushyitsi ko naho banze ugira amahane. Oya ntago ngira amahane. Ubu uri kutwicira imirimo kandi tuba dufite uko twapanze time table yacu. Ubu nimba dufite ugiye kunkoresha iye mirimo. Ugiye kumesa imyenda yamesaga, nushaka tuganira. Niba utabishaka ubwo urakomeza ugende turekere ibyacu twaturimo. Ugiye kumeshesha n'amakariso. Twagutumiye se? Ngo wadusuzuguye. N'amakariso ari mu nzu ko tujye kuyazana ko wadusuzuguye. Reka twinjire mu nzu hano. Turayikuta imirimo turatuye. Sere haguruka. Ndi umuntu wawe, hina ariko. Niki ushaka? Wagirika koko. Kwanda genda nta nubwo tunaganira nawe. Ihangane. Ubwo ntabwo turi buganire nawe. Uranyemera ko tuganira paka ari ukomesha. Gero ko ibyo twakoraga tuganire mutabishaka ugende. Kandi ibyo. Nawe urabyemera ko umushyitsi muramukoresha? Hoya nanjye ubwanjye nabyemera. Sheri wakoze amakosa kumwemera kwinjira ahangaha. Wahemutse pe. Kuba yanyemere nikosa. Nikosa rikomeye cyane kuza utaduteguje. Inshuro ebyiri zose mu rugo rw'umugabo buri gihe. No, ntago bishoboka. Twagerageje kuza hariya mwabaga turababura. Nza kumenya ko mwimukiye hano. Wari kubanza kuduteguza, twaguhaye nimero uzavuze. Twaguhaye nimero. Asi mwana oya wiyamena.
nushaka tuganira nkareba ngama agatebe basi izi ntebe rwose ibi nabyo wari ntabwo kwimesa wicaye hasi nawe kwimesa wicaye hasi biba byoroshye nese uricara he basi tuganire njye narebe ndahagarara nta kibazo ariko no mu nzara imwe n'imwe nari ngo ntabwo ari wemererwa ko tuganira utarangiza byoroshye kabisa basi akira mikoro basi niba nanjye mese ariko ntawe ufate mikoro nese kuzanye n'iyindi ushaka tuganira se ushaka tuganira ubuzanye n'iyindi mesa turatuganira byoroshye kabisa kamfasha mikoro ibintu wagira ngo ni filime mwana azamura mwinjira abantu buri mwinjira abantu ubu murabona bizagenda bite ntabwo ndi kukumva muragenda mudateguje abantu mubagwaho nyamara igihe umuntu azabahemukira usanga umuntu yaramutse nabi musabe murasiririye harimo iy'abagore se akomeza njye nyambeke asemesa dore ngiye n'isabune ase ubundi ntabwo ntabwiye ngo ujye uduteguza ntabwo duteguje umunsi muzagora n'ibibazo bizagenda gute ngo umunsi uzahura n'ibibazo waje ahangaha bizagenda bite hako ngiye mba mbona ari ibintu bisanzwe imyenda y'abagore koko mba mbona ari ibintu bisanzwe kabisa imyenda y'abagore se ntabwo ari imyenda ntabwo uzi agaciro k'abagore nyine ariko ngenda kazi kuko nawe ni imyenda kuko ntitwagutumiye munyuguriza se munyuguriza he atari siko utavuga utaneza aha ndi kubikora ntari asubene muri make mwagenzwaga n'iki kacyo ushaka kubaza yewe naje hamwe mwabaga ndababura bambwira ko mwimutse niyo mpamvu rero ndashyira hese mufite amabase abiri gusa mama nta yindi base mufite njye nshyiramo hariya nta kibazo hanyuma se niwatubuze ukaza kuduhiga wiri guhiga abantu ni ihene wajyaga guhiga reka nkubwire sibyo ibi bintu urabyibuka ujya kwiyahura njye numvaga ko buriya ubaye inshuti yanjye sibyo naho ubundi kuvuga ngo ndaza kukureba ibyo ntabwo ari ibintu bikomeye neba se n'amakamera kuza kundeba biratandukanye no kuzana amakamera ugwa ku bantu utamamagaye utaneguje erega si njye njyenyine hari n'undi wakifuza kugusura kuko ibintu nagatangaza ariko wenda simvuze nabi kwigondera abagore babiri kuri iki gihe nta n'ubushobozi bukiriho windeba nabi ihangane urambwira ati mese urumva urambwiye ngo mese kwigondera abagore babiri kuri iki gihe ni ikibazo none se bigutwaye iki ngiye ko binyuze nta kibazo hanyuma se ni ubundi ndo kurangiye hano nabaririje nyine urabaririza naje nyine aho mwabaga maze kuhagera ndakubura noneho umuntu mwarambwira ngo nimugure agafanta anyereka aho mwimukiye nyine niwe wahanyeretse ubwo se nta nimero yanjye ugira naraguhamagaye ngo agucamo hanyuma uravuga ngo kanjye gushakisha nirukange kugwa ku bantu mutesha umwanya nibyo turimo aha ahubwo se ko mwe mukubuye bwije birakureba ibyo birakureba nese ubwo waretse tukaganira ubundi ntabwo basi turi kuganira nese ubu ntabwo wabona undi muntu basi tukaba twamuha n'amafaranga akabimeza yazane cyangwa urasigaye mikorofone imwe
bihuriremo Nangahe? tuyitange bazayimese Nangahe? kiraje bamisera ngahe ni 2. na makeya nanze kari nka 5 Ama nimero ya nyamishyi. ndika 0780 Ashyira nimero. Kangufasha itaza kugwamo. Mama none se mumeze mute? turaho Ubwo bimeze neza. Wamaze kwishyiramo? nubwo bimeze neza nta kibazo turashima Imana. Dore bibiri ngahe nisize. Cyangwa komisiyo nayo guka. Wabonye ko yagiye? Byifashe bite by'urugo rwawe duherukana ubushize tubona nyine aba badamu bawe ubu byifashe bite mubayeho mute niyo mpamvu buramba mvuga ni ngere nyaruke ndebe ukuntu wa muryango umeze sanze sinzi waba urimo kumesa kurwa mu rugo iyo tuvuye mu kandi kozi urabona tubikoze dutiyererewe twe twabyukiye mu indi mirimo biba ngombwa ko umwanya bari mukeya ariko nta kibazo urabibona ko ntarebe nta gihe byibura wazamfasha ariko ukajya ujya ahandi nawe kuko umuntu bajya abakitsi batunguranye akenshi ntabwo bagenzwa n'amahoro ukumva ko nabanje kukwiba umwe muri bo ukumva ko nabanje gukora iki kumenya umuntu biragoye gusa nuko wanabikora sinzi ibiki bikibiyenje bishobora no kuza ari ibintu bikugenje gusa nyine abakitsi batunguranye ahantu henshi ntabwo bajya babemera ariyo mpamvu ushaka kwinjira ahantu ugasanga umuntu yabyutse nabi ugasanga n'ibibazo ahantu mwari mutuye ngaruka nza kugira ngo mbasuhuze niyo mpamvu nanavuze ni uko biri kose ngomba kugerageza nkaza nkareba ahantu mwimukiye barambwiye ati umwe muri bo yarasamye numva ari inkuru nziza ndavuga ati ngomba kunyaruka nkajya gusura abavandimwe cyane uyu muri aba ariko se ibintu byose ushaka kubimenyera iki ariko buriya no mu gihe cyo kwibaruka dushobora kuba twazavuga ati mu bushobozi bukeya dufite reka turebe agasukari dusure baba gusa wenda wabikubwiye kuko wenda ni waguha n'andi makuru arenzeho gusa nta kibazo wasamye arahari dore ko turugera n'ibibazo arasama ikavamo ahubwo no kuri iri zuba gutoneka kuri iri zuba reka twicare ku ruhande urasanga hari n'ibindi bibazo birenzeho mwaza noneho tukicara nta kibazo none wenda uwasamye hagati y'aba ngaba ninde muri bo bambi niwe urimo guhura ibibazo se bundi byifashe gute cyane ikibazo ahantu twagiye turasenze nta sengero tutagezemo dusenga ariko byaranze harasamana zikavamo ariko ugasanga nawe bwanjye byaraducanze pe ujya wihangana rega niko bigenda ni ukwihangana nyine ugakomera nk'umugabo ako ibi bintu mwabitekereje gute twongere tubisubire imuziho gatoya mwabitekereje gute kugira ngo mufate umwanzuro wo wenda n'abadukurikiye hano ku Mutako n'ubwa mbere bagiye kubona nyuma y'uko Abdu agerageje kwiyahura asigaye abana n'abakobwa babiri cyangwa se abagore babiri mwabitekereje gute kugira ngo mufate umwanzuro wo kubana nawe ibintu nyine twajyaga tubiganiraho tubana mu nzu nyine muri ghetto tukabiganiraho ko tubona tubanye neza buri twazashatse umugabo umwe twishimiye twese rero sinzi ukuntu twabonye Abdul kuri YouTube afite ikibazo cyo kwiyahura turamuganiriza
egereza gutya ego turamuganiriza nyine tumusaba ko twabana nawe twembi nawe arabyakira bigenda gutyo nawe ati ndi imbere cyane ati nanjye ndi imbere cyane kabisa iyo mutaza kubona Abdu agerageza kwiyahura nk'uko mugenzi we yarambwiye ati twayaga tubiganiraho tukibana mu nzu ko tuzashaka umugabo umwe iyo mutabona Abdu yiyahuye mwari gushaka uwuhe mwari gukomeza gutegereza cyangwa n'ubundi hari ubundi mwari murimo gushakira twari gukomeza gutegereza kuko niwo mwanzuro twari twarihaye ko tugomba kuzashaka umugabo umwe nyine nk'abavandimwe cyane nakundi urabona rero bari abakurambere niba ari iki niyo tujya mu rugo ino bishimiye mu rugo wari bagiye no kuberekana ubwo aramwishimira ariko ukundi banga kuki utatubwiye tubaherekeze tubafatire n'ayo mafoto ariko ntimukamenya ibintu byose baramwishimira mugeze mu rugo byaje kugenda baramwishimira bishimiye ubuhe ego niwe wishimiye ego ariko we ntago ari yasama we ntago arasama ntago ari yasama nugira gusama niwe ukiye gusama acamye nk'inshuro zigera muri enye indivamo uyu nguyu niwe iwanyu batishimiye cyane noneho uyu baramwishimira wowe kuba mugenzi wawe cyangwa se ese ubundi ubu tujye tubifata twabivuga nka muri abakeba ubu ni mwebwe mwita nk'iki iyo muri kumwe kuko buriya iyo abantu basangiye umugabo mu kinyarwanda bakunda kuvuga ko ari abakeba muri abakeba byifashe gute twebwe kuko turi inshuti kuva kera twanakuranye twe ntabwo twifata nk'abakeba mwifata gute twifata nk'abavandimwe ko n'undi twarakuranye kuva kera twifuje no kuba twashaka umugabo umwe twifata nk'abavandimwe mbese mufata nk'abagore basangiye umugabo b'abavandimwe umugabo w'abavandimwe akaba arasetse none iyo mugenzi wawe yasama indi ikavamo aragira ati umugabo wanyu ati bimaze kuba nk'inshuro enye iyo asamye indi ikavamo ubifata gute wowe gusa nyine nanjye birambabaza nk'umuvandimwe wanjye kubona yasama indi ikavamo birababaza cyane buriya mu mutima ntakajya kabamo ati buriya nanze gusama nabyara niwe uzateteshwa kundusha ako kanawe kajya kazamo mu mutima oya ntabwo kajya kazamo kubera ko nizera yuko umugabo wacu adukunda twembi kandi aduha ibyo twifuza byose ntabwo nagira ishyari ry'umuvandimwe ngo yasamye kuba twarinda zikavamo nanjye ubwanjye birambabaza kubera ko twarinda ikavamo birababaza cyane niko njya numva bavuga akibajyana kuberekana iwabo imiryango yabakiriye gute imiryango yatwakiriye neza turanezerwa usibye yuko nyine ari njye bashimye umuvandimwe ntibamushima birambabaza ko nyine nta kundi nyine nawe ndamukaruma nawe arabyihanganira kubera isezerano twagize njye nawe we iby'umuryango ntacyo byatubwiye nyine nta n'icyo umuryango wabihindura nta n'icyo wabihinduraho nyine nuko babakira neza batwakira neza nyine turishima usibye yuko nyine umuryango utashimye umuvandimwe ntabwo wigeze ushima umuvandimwe nyine washimye ngewe gusa ariko nyine nanjye birambabaza kandi umuvandimwe biramubabaza waketse ko bagushimyeho iki batari bakuzi ari ubwa mbere bakubonye ari n'ubwa mbere umuhungu wabo noneho wagiye kubihamya anabereka umuryango yuko abana n'abagore babo hoya ntabwo wamenya mu mutima h'umuntu ngo yashimishijwe n'iki twese turizi dufite imico myiza kandi urabona ko turi abagore beza uko buriya wenda bashimye ngewe ntawamenya kuko ushobora kubona umuntu ukabona uramwishimiye undi ntabwo mwishimiye mera Fiona mikoro nawe atubwire ukigera kwa nyoko bukwe ese na vi ariho mama bose barahari ukigera kwa nyoko bukwe na so bukwe ukabona ntibakwishimiye waketse ko byatewe n'iki nyine byabanze kumbabazaho ariko umuvandimwe wanjye arankaruma ambwira ko ibyo bintu bijya bikunda kubaho ku bantu bose wenda bishobora kuba biterwa n'amaraso y'umuntu wenda dushobora guhura wowe ukanyishimira undi wanda ntanyishimire bishobora kuba biterwa nyine n'uko umuntu yabonye umuntu nyine nta rundi rwango rumurimo yego ariko ubanza uzi gukora umuti nyuma yo kwiyahura ugahita uhura nabo indenye mani buri kanya mafite kuraje ufite kuraje Fiyo aba afite kuraje
twabikubwiye ko ntacyo twamuburanye nta kibazo gihari. Yego. ubushize mwambwiye yuko umwe afite iminsi 3 arara muri salo undi akarara mu cyumba nyuma yuko uyu nguyu agize icyo kibazo cy'uko asama indi ikavamo ubu noneho nk'umuntu wenda uba ufite icyo kibazo muracyarara amahara akubiri byifashe bite? hoya ntabwo tukirara nk'uko twakubwiye ukuntu twahanaga iminsi. Muvandimwe uri utwara inda zikavamo Fiona we aryama muri salo kuko urabona ko aba arwaye nta n'imbaraga ayifite. Ubwo ninjye urara mu cyumba buri gihe, bityo tumukorera ni ukumwitaho nyine tukamuha keya nyine nk'umurwayi. Ko arwaye warara muri salo? Warara muri salo. Fiona ntabwo ujya ufuha iyo wumvishe gahunda iri gukorwa cyane ko yaravuze ngo abafite kuraje? Oya nta kibazo kuko iyo umuntu arwaye arihangana mu bintu byose. Kandi nta nubwo namufuhira kuko turi abavandimwe kandi twabyumvikanyeho twabiganiriyeho. Buriya no mu basore ibyo bintu bishobora kubaho, abatipi bakabana muri geto bakavuga ati tuzashaka umugore umwe? wenda bishobora kubaho sibyo, ari indengakamere bigoye. ku bahungu ndumva byaba bigoye. Gusa wenda abagore bagira kwihangana cyane pe. Kuko wenda urebye nkanjye mvuze ngo ngiye gusangira n'umuryango mugenzi wanjye umugore turi babiri ku mugore umwe, byaba bigoye. Umenye ko hari umujama waje agatereta umwe muri aba bagore bawe, wabyakira gute? Urumva ko ni abagore banjye kandi akenshi nawe ubwawe umenye ko umuntu ari kuguca inyuma byakora akazi byakubabaza. Gusa nyine wakicara ukamuganiriza ukamubaza icyo yamuteye, ariko ntabwo byabura kubabara no kubitekerezaho, ntabwo byabura. Usanze se wagiye nko mu kazi wenda basigaye mu rugo, noneho ugasanga umujama umwe yaje kandi bose yabisoje, ari n'iwawe, wabyakira ute? Fiyo wiseka reka mubaze mbwira. Nyine urumva ni ikibazo sibyo gikomeye, wenda kubyakira ku kanya byangora. Wamuvuna ukuguru? Oya burya umuti si ukurwana. Abatipe mwe mudahita muze ejo mu gitondo kuko mwumvisha avuga ngo umuti si ukurwana, wabigenza gute? Nabigenza ute? Gusa none sinahita mbimenya. Ariko bibaye ako kanya nubwo namenya icyo nakora. Usanze biri kuba nibwo wamenya icyo wakora cyane. None nk'iyo mugiye gusenga nyuma y'uko mumaze kubona yuko asama indi ikavamo, aho musengera bababwira ngo iki? Nyine baratwihanganisha, gusa n'abapasiteri baradusura cyane, abadiyakoni bakadusura. Gusa nyine nizeye ko Imana izabigenza neza kubera Imana. Wowe iyaba ari wowe wasamye inda zikagenda zivamo, urumva yuko mugenzi arara muri salo kubera icyo kibazo, wowe karara mu cyumba, wowe yaza kuba ari wowe uri gusama inda zikavamo, bikaba ngombwa ko ari wowe ugomba kurara muri salo nawe akajya mu cyumba, wowe mu mutima wari kumva umeze ute? Reka mere kuri Fiona, nta kuntu ujya wiyumva ukumva wenda uhawe nk'akato cyangwa baguhejeje? Oya. Egera mikoro. Oya ntabwo njya numva bampaye akato kuko ni uburwayi kandi bwarizanye nta muntu umwe wabigizemo uruhare. Numva nyine nihaye amahoro. Ku giti cyawe ukeka yuko n'ubwa mbere wari usamye? Yego. Ku giti cyawe ukeka ko biterwa n'iki? Nyine wenda hari njya ntekereza nkavuga ati nimba naragiye kwa mabukwe niba nyishimira nkajya ntekereza ko ari bo babikoze, ariko nkongera nkavuga ati niko Imana yabishatse kandi nkaba mfite icyizere ko bizagenda neza. Yego. None iyaba ari urara muri salo ari wowe urimo gusama inda zikavamo, wowe wari kwiyumva gute? mu byiyumviro bya mu mutima wari kwiyumva gute? Nanjye nari kumva mbabaye kuko kuvamo kw'inda birababaza kandi binatera n'agahinda. Kandi niyo nza kuba ndara muri salo nta kintu kimwe byari kuba bintwaye, nari kubyihanganira ko Fiona n'umuvandimwe kandi niwo mwanzuro twari twifatiye ku giti cyacu, naho tugiye tugisha inama, nari kubyihangana, nta kibazo byari kuntera. Abdu, nsanze bari mu mirimo, wari ubizi neza wowe wese uva mu nzu, Fiona niwe uguhamagaye, wari ubizi neza ko ari mu mirimo? Kuko nari naniwe, nangiye kwirambikaho gakeya numvaga naniwe.
nta kuntu utananirwe rega akazi gushyiraho n'ako mu rugo urumva ni ikibazo tu ariko nta kibazo kiba kirimo burya umurimo wose ukoze usizeho amaboko nta kikunanira kamite mbazo uyu nguyu utarwaye sanze Fiona ari kumesa wowe uri gukubura kandi urumva ikibazo afite sibyo kuki ari we wari urimo kumesa kandi arwaye wowe uri gukubura kandi wowe nta kibazo ufite ubu tuvuga nta kibazo mfite gukomeza ntacyo byamutwara ko agiye kunama ari gukubura nanone yakomeza akababara nabyo binatera bino bibazo wenda byo kubinda azagenda zivamo buri hato na hato udiri ukeka ngo umuryango wamuruze cyangwa abaturanyi oya niyo mpamvu namurinze kunama harangwa barimo arakubura namuhitemo kumesa kandi amesa gutwe ndadukena ajya nkubure vuba vuba bitangiye kumufasha none mwebwe umwe muri mere kuri wewe kuko ari nayo narimo kubaza wowe urategura ryari kujya iwanyu ukerekana buduru ukavuga ati ni umugabo wanjye ndetse kandi na Fiona nawe ni umugore we twese turi abagore be urabitegura ryari ni muri uyu mwaka ariko ntabwo ndamenya ukwezi se mu rugo iwanyu wenda iwabo awudu bashimye wowe uriya ntibamwishimira yego ubwo ngubwo iwanyu urumva bizagenda gute oya bizagenda neza sheri bamushima batamushima niwo mwanzo wacu twe twahisemo gikuru ni kujya kumwerekana mu babyeyi nyine bakamumenya bakamenya ko nashatse kandi namujyazanye najyanye na Fiona ko nawe mu rugo baramuzi kandi inshuti yanjye kandi barabizi iyo wowe urateganya ryari kuzafata umwanzuro ukavuga ati ngiye kwerekana budu mvuge ko ari umugabo wanjye ndetse kandi ari tuvuge yuko dusangiye umugabo nyine byose tubifashijwemo na sheri wacu udukunda tugomba kubifatiraho bije yego tugomba nyine gupanga bije kuko twapanze bije yo kujya ku babyeyi be turi gupanga na bije nyine yo kuzajya ku babyeyi banjye no ku babyeyi ba mushiti wanjye hano turi kubipanga nyine Imana nidushoboza tuzababwira yego Abdu wowe ugezeyo ntiwaba umwe muri aba ngaba bakavuga yuko ari bo barumbije cyangwa bakavuga ko hari imiti waba warakoresheje kugira bagukunde wabyakira gute waba umwe mu bagore bawe oya gusa nizere ko wenda bitaba kuko burya ushobora gusanga Imana yamaye amaraso yo gukundwa twita Imana yaguhaye amaraso yo gukundwa kandi gukunda ni ibintu burya ntabwo ajya kubwira umuntu ngo ngwino nkunde cyangwa se ntabwo byakunda ariko kuba warankunze bibaho kimwe nk'uko nawe wagenda hari ugakunda umuntu cyangwa ugahura n'umuntu ukabona uramwishimiye bibaho ako kanavuze urakumvisha ngo Imana yamaye amaraso yo gukunda hari abantu bagira amaraso yo gukundwa nk'uko nyine nanjye nagiye mu muryango we bakanyishimira bakankunda ubu se hagize nk'abandi bakobwa baza bakamubira bakamutwiba umunsi nataye ejo nataye mwasigara mubifata gutya nawe urabyumva nyine icyakurikiraho nyine iki ntabagirayo nubwo byanashoboka buri nta kintu na kimwe ntabwo yajya aho handi ntabwo wamutwiba ushize natubwiye ibintu acuruza ubu bizinesi byifashe gute bimeze neza ntarebe abakiriya urababona barimo kuboneka barimo kuboneka foromaje turazisapurayinga ku bwinshi ngira ngo rero nk'uko mwabibonye natangiye mbabwira ni impamvu mfashe umwanzuro wo kwerekera nkajya gusura uyu muryango nk'uko twamenye amakuru y'uko Abdu nyuma yo kwiyahura kubera yuko asa na King James kandi ataramubona yaje guhura n'abakobwa mubonye kuri social media I think ndizera ko iyo nkuru yananyuze ku mutako byanga byakunda buriya niho mwamubonye bagahitamo kumusanga bakamujoyininga bakamubwira ati iturize tukubere abagore niyo mpamvu rero nafashe umwanzuro ntabwo byari byoroshye Abdul agira amahane buri gihe wasanga ari nayo mpamvu yabafashe umwanzuro wo kwiyahura urameshesheje nawe gusa ugiteguza ni byiza kurushaho none wongeye kujya mbateguza nzena n'abasure kuva amenye yuko umwe mu bagore barwaye nzahajya nza noneho nta na kamera ihari cyane ni byiza tuganire ntago hejwe ariko kuza ubwo ku bantu ni ikibazo
ari wangambaniye wavuze ngo kuba yanyemereye kwinjira ngo byari ikosa cyane ubundi nyine ryari ikosa pe ryari ikosa ari uburyo cyo ukunda kuzamo utaduteguje kandi kuza mu rugo rw'umugabo utamuteguje ni ikosa rikomeye. uriza ubwo nari mfite ubwabo bw'uko uri busohoke noneho uzanye ikariso cyangwa wenda n'akandi kenda k'imbere abadukurikiye bambabarire kuba nari mvuze gutyo muri iyo mvugo nari mfite ubwabo bw'uko uri buzane n'utwenda tw'imbere ati iyi nayo urayimesa. Oya iyo kosa ryose narikora yo kuzana ikariso ngo unyiguhereze ngo uyimese ntabwo iryo kosa narikora. nk'uko nguko se mugenzi wawe arwaye nyuma y'uko umufatikanya imirimo ninde ubasha guteka abudajya batekera ajya anyuzamo n'akadutekera nyine akarangaye gahunda yego cyane rwose abizi no yego nta kintu na kimwe atazi. hari abantu hano hanze bakunda kuvuga ngo kuba umugore yaba afite abagabo babiri kabe n'ubwo umwe baba babana cyangwa se undi aba hanze cyangwa umugore yibana ariko afite abagabo babiri bamusura ugasanga abantu ntabwo babyumva kimwe. nanjye ku giti cyanjye sinabishima bakaba bavuga ati uriya mugore ni indaya ariyandarika afite abagabo babiri cyangwa se ngo umugabo ngo afite abagore bane ngo afite batatu. ibyo nkunda kumva ko bijya bibaho muri isilamu wenda aba isilamu badukurikiye bambabare ariko niko njya mbyumva ko muri isilamu umugabo yemerewe gushaka umugore urenze umwe. nkamwe rero nk'ubu buryo mubanyemo mu rukundo rwanyu nka buriya abantu babifata gutyo yuko umugabo yabana n'abagore babiri mu nzu byaba ari ikibazo. hari n'uwo nabonye niba ari mu yihe ntara niba afite abagore 10 na bangahe niba afite abana 70 ingahe ariko noneho nk'abantu bafite bavuga yuko umugabo kubana n'abagore babiri mu nzu biba ari ikibazo. wowe ku giti cyawe ubyumva gute? niwiteho cyane kuko nawe ariyo skandal urimo kuba umugabo wanyu ari umwe muri abagore babiri mu nzu ariko wowe ku giti cyawe ubifata gute? Yewe ku giti cyanjye n'ukuntu ngewe ukuntu mbyumva muri make iyo umugabo afite abagore babiri mu nzu bakaba nta kintu na kimwe babuze mba numva icyo ngicyo atari n'ikibazo kuko ari uburyohe muri make baba ari ubunyunyuza ahubwo birenze n'uburyohe biba ari ubuki ubunyunyuzi birenze uburyohe yego iyo nibyo uko bimeze yego aba umuco ubaho ariko ikintu cya mbere ni urukundo. urukundo umuco ntabwo wakuraho urukundo. nyine ibyo wenda leta iba yanga uri kumva bavuga ngo abagore babiri ni babandi hari n'abatemana hari n'abicana hari n'abarogana. yego ibyo ndabyemera bibaho ariko biba kuri ba bantu batabyumvikanyeho. ariko twebwe nta kibazo kuko twabyumvikanyeho. wowe byumva gute ko umugabo yabana n'abagore babiri mu nzu? byose reka mufatire yuko mbyumva nta kibazo. nawe biba ari ubunyunyuzi ko yari abivuze ngo birenga uburyohe. nta kintu gisa nabyo. bimeze bite wowe? biba bimeze bite? uzi gutaha ugasanga wenda yagiye ku isoko wagera mu rugo ugasanga nako bati karibu shiri. umwe yajya ku isoko kugira umugore umwe wagera mu rugo ugasanga wenda yagiye kuvoma ntabwo ari yaza tewe ugatinya no kwinjira mu nzu wenyine. ugatinya kwinjira mu nzu ufate se iyi nzu ukagira ngo irimo abakurambere. ukagira ngo irimo abakurambere cyane rwose. gusa njye babona ntacyo bitwaye ni byiza ku bantu nyine bafitanye urukundo. kuko urukundo rero nibyo byose kumvikana gushyira hamwe nta kibazo. banumva nta kibazo pe. okay so ubu icyo ngiye gukora nuko nzajya nza kubasura nkuko nabibabwiye nabateguje yewe na kamera habe gusa ntuzagenje gutereta ariko noneho nzajya nzana nababwira ati mureke dutemberera aha hantu ariko hari akantu kaburamo uziyo bari kuba bambaye ibitenge bisa haraburi urabona banadutunguye kandi tugiye gusohoka tugiye kuryoshya. mujyayo cyane rwose. abantu ubona babyakira gute iyo bamenye ko bose ari abagore babo? bitewe n'urukundo n'ukuntu dufitanye nuko tubanye neza ubona ari ibintu byiza.
nka hano se muri karitsiye urabona warimutse ibyaha byakunda muri bashya nta gihe kinini cyashyiramo mwimutse uko mbikeka bitewe n'uko nari naje kubaririza nshaka kongera kumenya amakuru yanyu muri karitsiye nka nyirinzu duhere kuri nyirinzu kuko murakodesha nyirinzu akimenya ko umuntu uje gukodesha afite abagore babiri yabyakiriye urumva wenda nabyo byabaye ikibazo yamubanye ikibazo gute ariko nyine wenda agira n'amatsiko ariko nta kibazo kuko nyine nzana umuntu mwiza nta kibazo cye tubanye neza nawe nta ribi kandi burya ahantu yagira ikibazo kereka abantu batumvikana bahora barwana baserera bateza umutekano muke wa mugani nk'amasafuriya akavuga nijoro akumva abantu bararwanye noneho ntaraye epfo ndahabona inuma kandi inuma zikunda kuba ahantu hari amahoro urumva rero nta mahoro namwe mugiranira zagakwiye kuba zarahunze nyirinzi akakubaza ati inuma zanjye urabana ari uko uzishyuye abaturanyi bo muri izi karitsiye ubona babifata gute nyuma y'uko babona muri iki gipangu hasohoka umugabo cyangwa ufite abagore babiri cyangwa bakabwirwa amakuru y'uko wa mugabo bamo afite abagore babiri cyangwa ajya gutembera akabona usohoka ese ubu mujya munagenda mufatanya ukuboko cyane bose ugafata umwe iburyo neza rwose abaturanyi si ubona babifata gute nta kibazo kuko na benshi baradusura ubona nta kibazo kirimo kabisa abaturanyi bajya baza bakabasura baradusura tukaganira tugasanga nta kibazo abaturanyi baraza bakabasura ukabona nta kibazo baradusura nta kibazo kandi natwe tukabona natwe turabyishimiye kuba abaturanyi bishimira uburyo kitubayeho turi abagore babiri mu nzu nyine ku mugabo umwe reka mbashimire rero noneho kuba mwemeye ko tuganira murakoze cyane egera mikoro murakoze cyane ariko ubutaha mujye muza mwaduteguje ko dufite imirimo myinshi hano mwaza mugasanga twagiye no gusenga kuko dukunda gusenga munasengera icyo kibazo mufite mera mikoro mugabo abdureka noneho ngushimire nubwo wameshesheje ushimire ariko noneho kuba nyuma yemeye ko tuganira wihangane ari reka tugushimire nawe murakoze cyane kandi ako gusa ujya uza waduteguje ko yagiye utadusanga nabyumvishe byahereye piriya nabyumvishe wigira ikibazo gusubisha kuko ubutaha twarabikubwiye ntiwabyumva neza niyo utaha cyangwa ubushize twarabikubwiye ntiwabyumva neza niyo mpamvu nanone wagarutse hagiye tuba twagiye gusenga cyangwa twagiye no gutembera ubu ndabyumvishe gusa nyine wakoze kuza kudusura n'ubutaha uzagaruke turakwishimiye reka ngushimire we twatangiranye tukaba tugeze ku musozo w'uru rugendo ndetse n'iki kiganiro nifuzaga kujyana n'uyu muryango nk'uko mwari mwarabibonye natangiye mbikubwira nyuma yo kugerageza kwiyahura aba bakobwa bamubonye kuri social media bifuza kumujoyininga bifuza kuba bamubera abagore niyo mpamvu rero babona gutya ni umuryango ushimishije cyane reka ngushimire we tubana mu buzima bwa buri munsi reka ngushimire uyu ni Umutako TV njye mwari muri kumwe ni MC nk'uko bisanzwe nizere ko turaza gusubira mu biganiro bikurikira Imana ikumere imigisha itagabanyije.